Marburg ni virusi igaragara bwa mbere mu mateka y'isi, yagaragaye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na karindwi, aho yagaragaye mu gihugu cy'Ubudage. Akaba ari indwara siyansi yerekana ko ikomoka mu muryango umwe na Ebola, nk'uko wari ubivuze. Itandukanye na COVID-19, kubera ko COVID-19 yari indwara yandurira mu myanya y'ubuhumekero cyane, nubwo wasangaga hari ibyo ijya guhuriraho n'iki cyorezo, ariko yo ni indwara yandurira mu matembabuzi, yandura nk'uko Ebola yandura. Ikimenyetso cya kabiri ni ukuribwa umutwe bikabije. Ikimenyetso cya gatatu ni ugutangira gucibwamo, kumva ushatse kuruka, ndetse no kubabara imikaya. Mu buryo rero bwiza bwo kwitabara byihuse ukibona ibyo bimenyetso, ni byiza ko. Ni gute umuntu yakongera amahirwe yo kutandura kino cyorezo kabone nubwo yaba yahuye n'umurwayi wacyo? Igihe cyo ntawe ukidetamayininga, kubera ko n'uyu munsi wa none nubwo tuvuga ngo nta muti nta n'urukingo, ariko OMS iragaragaza yuko urukingo n'umuti biri gukorwaho. Rero urumva ni procedure utapfa kudetamayininga ngo izamara iminsi itatu cyangwa izamara igihe runaka, kubera ko n'ubundi inyamaswa iyo buriya mu mubiri wayo kubera isanganywa andi mavirusi, hari igihe ya virusi ivuye mu muntu igera mu nyamaswa, igasanga za virusi noneho zizo ziri mu nyamaswa ni nk'umurima wayo, ikisanzura ikumva nta n'ikibazo binayiteye. Icyo kikaba kimwe. Ikindi cya kabiri, biranagoye ko buri muntu yakwanduza inyamaswa virusi. Biragoye kubera ko nka virusi nyinshi zibaho hagati y'iminsi ibiri itatu kugera kuri itanu, umuntu atangira kugaragaza bya bimenyetso by'ibanze twavuze, harimo kubabara umutwe bikabije, kugira umuriro ukabije, gutangira gucibwamo, kubabara imikaya. Ariko nanone bikazamuka hagati y'iminsi irindwi kugera ku minsi icyenda, umunani, icyenda gutyo, ni ya minsi noneho ibimenyetso bitangira kugenda byiyongera ku buryo bukabije cyane. Amazi ni meza. Ariko noneho niba uhura n'umuntu anywa agatabi, burya itabi nta kintu, nta siyanse ndabona igaragaza vitamine ziba mu itabi. Product iba mu itabi ni imwe gusa, niyo bita nikotine. Iriya nikotine ni toxique, ni uburozi. Urumva rero ibyo nabyo biraza muri lifestyle uko umuntu abayeho. Umuntu ukunda kunywa ayo matabi ari kwangiza ubuzima bwe burya mu buryo atazi. Mpereye kuri icyo uvuze ngo hari abaturage babona siporo nka cyangwa bakabona abayikora nk'abantu bari mu mikino y'umurengwe nk'uko bivuga, oya, bariya ni ya myumvire. Ifasha umubiri imenteninga, physical fitness. Hari ukuntu umuntu agenda kumva arahorana umunaniro, arahorana amavunane, ni uko umubiri wawe wawutoje kuba umunebwe. Niyo mpamvu ushobora kwicara ahantu tugatangira ikiganiro nk'uko ugahita usinzira kuri kamera. Ni ukuvuga ngo umubiri wawe n'ubundi wabaye umunebwe, ariko iyo ukoze siporo umubiri wawe uba active. Ikindi nanone biruhura umubiri. Ku mafaranga 500 gusa wabona Sana Energy Drink cyangwa se Sana Ginger. Ibi si ibyo kunywa gusa, ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima. Soma kuri Sana Ginger ndetse na Sana Energy Drink, kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu. Kliniwere Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi Sana Ginger ndetse na Sana Energy Drink, kuko uko ubiguze birakwinjiza muri tombora iguha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye, aho igihembo nyamukuru ari moto. Wifuza kurangura Sana Energy Drink ndetse na Sana Ginger, hamagara nimero ubona kuri ekara yawe. Ndabasuhuje yemwe, mbaye n'ikaze, nimwe tubana umunsi ku wundi, nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni 3D TV Rwanda. Uyu nitwa Romeo Janvier, nakiriye umutumirwa mushya kuri 3D TV ugiye kutwibwira bwa mbere. Turabana mu kiganiro mu buryo burambuye, kandi ntekereza neza ko iki kiganiro cy'ingirakamaro kiri buryo rurakurikirwa na za 3D TV Rwanda. Tuguhaye ikaze kuri 3D TV Rwanda. Murakoze 3D TV. By'umwihariko urakoze cyane Romeo. Ubutumire bwanyu ndabwishimiye kandi nabwakire neza. Yego. Amazina nitwa Ryivuze Jean Marie Vianney, nkaba ndi umuyobozi w'ikigo Healthcare Rwanda gitanga serivisi z'ubuzima. Urumva ntekereza ko nubyo turimo ibyo mwadutumiye ari ukuganira ku buzima. Yego. Urakoze cyane. Uri muntu ki mu buryo burambuye? Biography yawe, uri umuyobozi? Yego, nibyo. Kubera icyo ukora iby'ubuzima, nuko uri umuyobozi wabyo gusa w'ikigo cy'ubuzima
gusa cyangwa se ni domaine wabayemo igihe arabihure nibyo wize kuri title itarimo kujyaho ya murakoze cyane byanga bikunda ntabwo nkibereye umuyobozi gusa ndi numukozi muri icyo kigo ni domaine y'ibyo mbamo kuko nibyo nize nize ubuvuzi rusange umupa aho twita ba public health expert yego urumva rero ni igisate nisangamo kuko niyo domaine yanjye yego all right ni nayo mpamvu nyamukuru tumye nk'utumira ngo tuganire no kuganira kubijyanye n'ubuzima muri rusange ariko twibanda cyane ku cyorezo cyangwa se kuri virus ya Marburg ihangayikishije abantu uyu munsi dore ko barabatangiye gutekereza ko ishobora kuba ari mugenzi wa COVID-19 usibye ko abahanga bayita muri umuna w'icyorezo cya Ebola cyakunze kugaragara cyane mu burasirazuba bw'u Rwanda mu gihugu cya Congo rusange mabaga ngira ngo tuganiraho cyane uyu munsi ndetse n'ibyo bitandukanye abantu bifate ubumenyi mu kiganiro turi gukorane uyu munsi even mabaga ni virusi imezite yagaragaye ryari gutereka miraho ngaho turi kuyumva umunsi kundi yisha abantu hari abandi bashasha abanduye ni virusi imeze gute mbere na mbere urakoze cyane Marburg ni virusi igaragara bwa mbere mu mateka y'isi yagaragaye mu mwaka w'1937 aho yagaragaye mu gihugu cy'Ubudage yego ariko mu Rwanda ho wenda ariho reka twibanda cyane yatangiye kuvugwa ku itariki 27 z'ukwezi kwa 9 2024 ariko iwa confirm ndi ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9 2024 ndego ni indwara rero yandurira mu matemba buzi y'umubiri ndego akaba ari indwara science yerekana ko ikomoka mu muryango umwe na Ebola nkuko waro bivuze ndego itandukanye na COVID-19 kubera ko COVID-19 yari indwara ya yandurira mu myanya y'ubuhumekero cyane nubwo wasangaga hari ibyo ijya guhuriraho n'iki cyorezo ariko yo ni indwara yandurira mu matemba buzi yandura nkuko Ebola yandura akaba ari indwara iterwa na virusi nkuko izina ryaryo rivuga virus ikaba ikomoka mu bwoko bwa virusi zitwa Firizida cyangwa hemorrhagic virus ni virusi imwe na virusi itera Ebola yego ariko nanone uburyo bwo kwirinda burahari burashoboka ni ibintu bisanzwe ni icyorezo nkuko ibindi byorezo biza kandi nekeza yuko nk'abanyarwanda tumaze kugira experience yo guhangana n'ibyorezo kuko turi mu gihugu gifite inzego zireberera abaturage cyane nkuko siroga yacu bivuga umuturage ku isonga ministeri y'ubuzima irahatubereye kandi n'abanyarwanda mu bufatanye bwacu n'ubukangurambaga nkuko namwe mwatekereje uyu munsi ntekereza ko iki ni kiganiro kirafasha abantu benshi kugira amakuru kuri iyo virus ibindi umuntu yayivugaho uburyo yandura ni uburyo bwa contact body to body contact guhura k'umuntu n'undi cyane cyane bakoranyeho ari nayo mpamvu usanga dushishikarizwa kwirinda kuba twakwirinda kwegerana cyane cyangwa gukorakora ku bantu bagaragaje ibyo bimenyetso yandura rero biciye mu buryo bwo guhererekanya ayo matemba wuzi twavuze kwa ushobora kumukoraho akagusiga icyuya cyangwa se akagusiga amatemba wuzi y'umubiri we icyo gihe rero uko nawe ugenda uyisiga ishobora kwinjira muri ubwo buryo kuko yinjirira mu rugo urumva amatemba wuzi rero igihe wahuye nayo ashobora kuba yakwanduza itangira rero kugaragaza ibimenyetso nibuze mu minsi nk'i hagati y'ibiri n'itatu ibimenyetso byawe bya mbere bibanza harimo kugira umuriro ukabije nicyo kimenyetso cya mbere kimenyetso cya kabiri ni ukuribwa umutwe bikabije kimenyetso cya gatatu ni ugutangira gucibwamo kumva ushatse kuruka ndetse no kubabara imikaya mu buryo rero bwiza bwo kwitabara byihuse ukibona ibyo bimenyetso ni byiza ko uhita uhamagara 114 uriya murongo wa RBC ni umurongo utishyurwa bakaba babasha kugusanganira kugira ngo babashe gutabara ubuzima bwawe ntekereza ko na ikindi nanone cyo kumenya ni uburyo nanone umuntu ashobora kwirinda akwirinda wayirinda wirinda gukorakora ahantu hariho hose ariko ukirinda nanone kwegerana n'abantu bagaragaje ibyo bimenyetso hakazaho nanone no kugira umuco w'isuku kuko iyo ukoze hahantu ukoresha intoki iyo habayeho n'umuco wo kugira isuku cyane cyane gukaraba
amazi meza n'isabune cyadukoresheje umuti wa hand sanitize ubwo ni uburyo bwiza bwo kwirinda antekereza ko yari nk'incamake kuri iyo virusi abanyarwanda bese twakwiye kuba tugira cyangwa bakurikiranye Free TV yego twisobanurirwa bwa mbere twumvishe ko ari virusi yakomotse mu gihugu cy'Ubudage nkuko nawe ubikomojeho abantu baba confused bari baza ngo virusi yakomotse mu Burayi uyu musigera mu Rwanda nta kindi gihugu tuyumvamo byakakanya utubonetse muri 60 na ni byagenze gute kugira ngo ive mu Budage yari yamaze igihe kinini yaranacitse nta murwayi biri kuvugwa yuko uriyo isangana mu gihugu cy'u Rwanda ah ntago wenda ya kuba wenda yaramenyekanye bwa mbere mu mwaka w'1937 kamenyekana mu Budage ntago wayibara nk'indege ngo wenda uvuge ngo indege yahereye muri 1937 igenda ikagera mu Rwanda muri 2024 hoya ahubwo imiterere ya virusi ibyorezo niko biteye kandi hafi ya byose bavuga yuko kiriya cyorezo ani gikwirakwizwa cyane cyane ni virusi zikwinda gukurakwira zigenze zigiziba mu nyamaswa cyane cyane zinyene nyamaswa zijya kugira DNA zijya kuba zisa nk'iza abantu guninkende yego yashaka noneho ariko ntabwo imenyekanye mu Rwanda kuko Iraq itangira kumenyekana cyane bwa mbere yamenyekanye muri Afrika n'ubundi aho mu bihugu by'abaturanyi niho yahereye bwa mbere hagati mu kwezi kwa kabiri no hagati y'ukwezi kwa kabiri n'ukwezi kwa gatandatu 2023 yaragaragaye muri Kongo mu bihugu by'abaturanyi iragaragara muri Tanzania iragaragara muri Uganda ariko ntago bahise bakonfirma case ngo bayemeze koko koko ari Marburg virus ahubwo batangiye kugira ngo ni Ebola ntibahita bamenya ko ari Marburg virus ariko byaje kurangira igabanyije umurego kuko science yigaragaza ko cyane ikwirakwira cyane mu gihe cy'ubushyuhe niko ibyorezo byinshi bura byose bigiye bifite sizo zishobora kwifasilita kuba byakwirakwira kurushaho ntago ari nanone mu Rwanda gusa yabivuzwe yongeye hari n'ibindi bihugu yongeye kugaragaramo nka za Guinea za Kenya ibihugu byose yagiye igaragaramo uyu munsi rero natwe nk'ibihugu urumva niba yaragaragaye mu bihugu duturanye natwe nta gitangaza ko ishobora kuba yagaragara mu gihugu cyacu kubera ko byinshi muri byo duhanye imbibi biroroshye ko umwoyo yayo izo ibyo kwirakwiza rishobora kuba ryaba rikoroha kubera ko we na nka parike y'Akagera irakora ku mupaka nkuko twabonye ko ari virusi ishobora kugenda itambukira mu nyamaswa so urumva icyo gihe rero biroroshye cyane kuba iyo virusi ishobora kuba yagira ite natwe yatugeraho yego bavuga ko iyi Marburg kimwe mu biyikwirakwiza ari flu with bat niba ntibeshye kwashama turya imbuto hakaba hari abayihuza n'icibwa ry'amashyamba kuba hari amashyamba amwe namwe agenda atemwa aho utwo ducura amasiyanga se n'amaswa zabaga hakaba zikaba zidagifite ubwihisho zikisanga mu bantu bikora cyane kugira ngo virusi zikwirakwire haraho byahuri ibyo bintu naho byahurira kubera ko nubwo wenda ibyo byabaye ntabwo ntekereza ko amashyamba acibwa cyangwa se atemwa hagendeye kuri polisi ya master plan cyangwa se cyateganyirijwe gukorerwa aho hantu kuko hari nk'igishobora gusanga nk'igishushanyo mbonera cy'ahantu wenda ari muri zone y'imiturire cyangwa y'ubuhinzi ariko ugasanga hari ishyamba ntabwo icyo gihe rero haba habayeho deforestation cyangwa se kwangiza amashyamba ahubwo haba habayeho kuba habaho guhuza ibikorwa bikorerwa ahantu n'ibiri ku gishushanyo mbonera yego ubona nguciye mu ijambo inyamaswa zahabaga zo zijya hehe kandi ko confusion iri inyamaswa zahabaga nkuko utanze urugero ku gacurama ubuso wakubaza nk'urugero rw'urugo rurimo agacurama warubona oya wakoze cyane kuba utarubona rero bisobanuye ko ibyo nta hantu bihuriye yego sibyo se ntaho bihuriye rero yego watubwiye ibimenyetso biranga tubwiye ati ubonye ibimenyetso bimeze gukina gukina gutya itangira gukomera ryari ku buryo umuntu ageza aho yanapfa kugeza ku rwego OMS ivuga yuko 90% bayanduye bashobora gupfa ya nibyo tugendeye ku makuru ya OMS uko bivuga nibyo 90% bayanduye bashobora gupfa impamvu rero bapfa ziranumvikana nazo kuberako ni icyorezo gishyashya nta rukingo nta n'umuti
akenshi rero urumva iyi ndwara itarabona umuti ikaba itarabona n'urukingo ibigifite amahirwe menshi yo kuba yatwara ubuzima bw'abantu benshi iyo ni impamvu ya mbere nanone ibyorezo nkuko warukomoje uvuga uti wenda ibimenyetso bitangira kwiyongera ryari kugeza aho umuntu ashobora gutakaza ubuzima na dutangira twabivuzeho ko mu minsi itatu hagati y'iminsi ibiri itatu kugera kuri itanu umuntu atangira kugaragaza bya bimenyetso by'ibanze twavuze harimo kubabara umutwe bikabije kugira umuriro ukabije gutangira gucibwamo kubabara imikaya ariko nanone hakaba bikazamuka hagati y'iminsi irindwi kugera ku minsi icyenda umunani icyenda gutyo ni ya minsi noneho ibimenyetso bitangira kugenda byiyongera ku buryo bukabije cyane umva wa muriro ukabije urakomeza uzamuke ariko noneho hatangira kwiyongeramo ikindi kimenyetso nk'ikimenyetso mpuruza ku buzima harimo noneho gutangira kuva amaraso umuntu akaba yaruka amaraso akava imyuna akayava mu matwi biriya bimenyetso byose ni nk'ibimenyetso mpuruza bigaragaza ko umuntu ashobora kuba yatakaza ubuzima bitewe na immunity y'umubiri w'umuntu rero cyangwa se hari n'igihe usanga wenda hari umuntu ugize ibyago byo kwandura nk'icyo cyorezo yarasanganywe nk'izindi ndwara n'ubundi nazo zatumaga ubuzima bwe buhorana ubudahangarwa buri hasi urugero nk'abarwayi ba diyabete abarwayi b'imivuduko y'amaraso cyangwa se abandi bafata imiti y'indwara zidakira igabanya ubukana bari abantu bo bafite ibyago byinshi kuko n'ubusanzwe ubudahangarwa bwabo wabukemangwa hagati rero muri iyo minsi icyenda nibuze abenshi mu bijyanye n'ubudahangarwa bw'umubiri wabo bashobora gutangira gutakaza ubuzima iyo hatabaho yo kwitabwaho ngo bakurikiranwe ariko iminsi yacyo cyangwa ibyo twakwita incubation period yacyo ni iminsi 21 ubwo urumva ihwanye n'ibyumweru bitatu ayo ni amakuru dukesha OMS nk'uko siyansi bigaragaza murakoze u Rwanda rufite ubushobozi bwo guhangana n'icyorezo ku ruhe rugero ya muri z'abanyarwanda u Rwanda rufite ubushobozi bwo guhangana n'icyo cyorezo kubera ko u Rwanda ni igihugu cyiza navuga ko dufite umugisha wo kuba dufite imiyoborere myiza ariko nanone kandi umuturage ari ku isonga impamvu ngo dufite ubushobozi tugendeye kuri experience ya COVID-19 u Rwanda rwakuyemo experience ndende cyane mu bijyanye no guhangana n'ibyorezo icyo ni kimwe abaganga barahuguwe ndetse hari n'ubufatanye n'inzego zose zitandukanye ugasanga rero ubwo bufatanye n'ubundi bukoreshejwe twakwifashishije experience nk'iyo twakoresheje muri COVID-19 ikindi nanone n'ubukangurambaga nabwo ntekereza ko buri gukorwa ubu bwaratangiye ngire ngo buri munsi mugenda mubona uko abantu bakwirinda hari na measures policies zatangiye gushyirwaho zigenda zifasha abantu kwirinda buriya icyorezo iyo uramutse ugabanyije uburyo bwo kugikwirakwiza hakabaho uburyo bwo kugikumirira hahandi ya kesi yabonetse burya kukirandura biroroha cyane navuga rero ku Rwanda rufite ubushobozi buhambaye kandi n'abanyarwanda twatuza rwose ahubwo tukumva yuko twagakwiye kuba twubahiriza amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima mu buryo bwo kwirinda kugira ngo natwe turusheho gufasha igihugu cyacu guhangana n'iki cyorezo yego ni gute umuntu yakongera amerwe yo kutandura kino cyorezo kabone nubwo yaba yahuye n'umurwayi wacyo numvise hari abaganga bagiye batandukanye bagiye bita ku barwayi bayirwaye bakanabigwamo umuntu yakongera uburyo bwo kukirinda gute nubwo yabahuye n'uwayirwaye uburyo bwo kukirinda nkuko reka mperenda nko kubaganga akenshi wenda nka icyorezo nk'icyo kiba gitangiye ari gishya impamvu abaganga aribo bagira ibyago byinshi byo kucyandura nkuko natwe hano kesi zagiye zigaragara ngire ngo nabamaze gutakaza ubuzima benshi muri bo ni abaganga nuko kiba kitaramenyekana iyo kitaramenyekana rero akenshi usanga abaganga bajya kuvura abarwayi mu muco nk'uko bisanzwe yambaye itaburiya naga ariko wenda nta PPTH pomment yambaye zabugenewe kuko ku byorezo hari imyambaro yabugenewe yo guhangana n'ibyorezo mu buryo bwo kwirinda ngire ngo mwajyaga mubibona muri COVID-19 abantu babaga bakora muri isolation room abantu bajyaga muri tuwazo kujya gufata abarwayi umuntu zigire umwabonaga ko baga bafite imyambaro idasanzwe itandukanye n'iy'abandi baganga musanzwe mubona even ni imodoka urumva rero izo equipment zo zibanza ku mwanya wa mbere rero aho ni ku baganga hari n'izindi training bahabwa zijyanye no kudesinfect aho hana abarwayi baciye cyangwa se n'ibintu bakozeho icyo gihe rero ntago
muganga w'akiri muri area yo kuba yakwandura icyo cyorezo giturutse kuki kuri wa murwayi ku baturage basanzwe bwo icyambere ni ukuba batanga amakuru ku muntu wese wagaragaye ibyo bimenyetso kuko iyo ibimenyetso bigaragaye kuri wa muntu bagatanga amakuru wa muntu akurwa muri ba bantu yashobora kwanduza akaba yajya gukurikiranwa n'abaganga nabo babihuguriwe akaba yakira noneho rero hakabaho n'ubundi buryo bwa kabiri bwo kwirinda mu buryo burambye harimo kwimakaza uriya muco w'isuku no kwirinda gukorakora ku muntu wagaragayeho ibimenyetso cyane nk'uko wenda usanga nk'ibimenyetso wenda byacyo abantu benshi hari genda bashobora kubigereranya n'ibindi bimenyetso nk'ibya malaria nko kuribwa umutwe umuriro ariko akenshi iyo cyorezo gihari nk'uko amakuru yamenyekanye icyiza ni uguhita utekereza kuri icyo cyorezo kibona icyo kimenyetso kuruta kuba waye utekereza ngo wenda ndumva umutwe undya n'umuriro ndawufite kamite nsha kuri farumasi mfate ka paracetamol na ka Coartem urabizi ko akunda abanyarwanda bivura magendo icyiza rero ni uguhita uhamagara cyangwa se ukagana ikigo nderabuzima kikwegereye ugatangira kuba wamenya ngo nta kibazo ufite bakagukorera teste nibyo ni bwo buryo bwiza ntekereza rero kubwo nibwo bwaba ari uburyo bwizewe bwo kwirinda nyuma y'ubwo buryo busanzwe bw'isuku no kwirinda hakabona none kuba buri muntu yagerageza kwitaho kugira ngo afashe umubiri we kugira iki ubudahangarwa ura budahangarwa nabwo burafasha cyane nabwo wenda dushobora kuza kubiganiraho mu kindi gice tuganira ku gice cya immunization yego hari abatekereza ko ari icyorezo gikorano gitandukanye n'icyorezo kitari gikorano sinzi gusobanukirwa wenda yego bitandukanye ariko uburyo nabwo ati kine gikorano kisi gikorano ese ni ryari ba detectinga icyorezo icyagiteye ku buryo byora kuba umuti wacyo cyangwa urukingo rwacyo byakorwa ni ikibazo kitera abaturage twe dusanzwe ngiyo muri izo nzenga ariko ari ukuntu biduhumuza ati wenda nyuma y'amezi atatu niyo cyo gihe kinini kugira ngo detecting icyorezo ko kingana cyangwa biri nimba byaratangiye mu kwezi kwa cyenda hari kizego ko mu kwa cumi na kabiri bitewe n'uko ari icyorezo gishyashya cyaba cyamenywe kikabonerwa umuti cyangwa se urukingo niyo mpamvu nari nashije icyo kibazo wenda ikijyanye no gutandukanya ngo iki cyorezo ni igikorano cyangwa iki si igikorano akenshi ntabwo mvuga ngo wenda ngo wahita ukonfirima ngo iki cyorezo ni igikorano cyangwa ni igikorano kubera impamvu ebyiri impamvu ya mbere ni impamvu iri siyantifike buriya mu buryo buri siyantifike ni uko siyansi ibanza ikagaragaza ikintu gishobora kuba gitera icyo kintu sibyo iyo rero siyansi yamaze kugaragaza icyo kintu ko hari virusi igitera nk'uko iki ngiki cyabaye nicyo kintu cya mbere cyo kubanza gutekerezaho n'abakora study ku bijyanye na vaccine na treatment iyo study niyo babanza kugenderaho naho ibindi biri by'ibikorano byo ni ibintu biba biri artificial intelligence abantu bashobora kujya byo nta bintu byinshi wenda umuntu yabisobanura ariko tubanza kureba ese siyansi ivuga iki kuri iki kintu yego ku detectinga icyorezo none uko igihe bimara kugira ngo umenye ngo ni iki cyatewe ni iki turakibonera umuti cyangwa urukingo gutya na gutya bitwereye kingana gutya igihe cyo ntawe ukidetamayininga kubera ko n'uyu munsi wa none nubwo tuvuga ngo nta muti nta n'urukingo ariko OMS iragaragaza yuko urukingo n'umuti biri gukorwaho rero urumva ni procedure utapfa kudetamayininga ngo izamara iminsi itatu cyangwa izamara igihe runaka ubwo icyo gihe ni ugutegereza icyo OMS dutangariza noneho natwe bigaca muri minisiteri y'ubuzima natwe amakuru tukayamenya yego Marburg iyiri mu nyamaswa bibana neza nta kibazo igirana n'inkende nta kibazo igirana na fruit bat bigenda gute kugira ngo nigira mu muntu mwangize mu gihe gitoya apfe impamvu Marburg wende yari mu nyamaswa nta kibazo bigirana buriya hari virusi zishobora kubana n'inyamaswa kuko imiterere y'inyamaswa n'iy'abantu biratandukanye kuko natwe zo tubona ngire ngo wenda n'ubwo ujya kubona ukabona wenda nko mu migi ngire ngo twatangiye kujya tubibona umuco wo kubana n'amatungo urimo uragenda ugabanuka cyane wasangaga wenda nk'umuntu yiyororera nk'ihene inkoko intama ariko byibera nko mu cyumba abana nabyo kiriya gihe byarashobokaga ko wenda n'abari abantu wenda ubonaga rimwe na rimwe nta nicyo bibatwaye
wenda akajya abona wenda atari mu buryo bw'isuku ako burana ziranya nyamaswa ziba zifite ama virus zitera uriya muntu atabasha kuresista mu mubiri we rero ku nyamaswa urumva icyambere gitera ko iyo virus ishobora gutuma kubana na n'inyamaswa nigira ikibazo itera inyamaswa ako yagera mu muntu ni issue y'uturemangingo kugura uturemangingo tw'inyamaswa n'uturemangingo tw'umuntu biratandukanye ni nk'uko uraza gusanga iby'inyamaswa zirya inyinshi muri byo zigiye zifite specific umwihariko w'ibyo zirya ugasanga hari inyamaswa zirira inyama gusa ugasanga hari inyamaswa zirira byose birana byo bigiye bigikenwa n'iki n'uko uturemangingo tw'izo nyamaswa duteye ku muntu rero biratandukanye umuntu wafite uturemangingo twe twihariye ni nayo mpamvu virus zivuye mu nyamaswa zizahaza ubuzima bw'umuntu kurenza indi virus yariyo yose yego ivuye mu muntu nayo azahaza inyamaswa nakamatsiko ya ivuye mu muntu ntabwo yazahaza inyamaswa ku rwego nk'urwo inyamaswa yazahazamo urwo umuntu kuberako nubundi inyamaswa iyo buriya mu mubiri wayo kubera isanganywa andi ma virus hari igihe ya virus ivuye mu muntu igera mu nyamaswa igasanga za virus noneho zizo muyo ziri mu nyamaswa ni nk'umurima wayo kisanzura ikumva nta n'ikibazo binayiteye icyo kikaba kimwe ikindi cya kabiri biranagoye ko buri umuntu yakwanduza inyamaswa virus kubiragoye kubera ko nka virus nyinshi ziri zibaho tubona uburyo bwazo bwo kuzanduzanya ni uburyo buca mu matembabuzi ntago twebwe akenshi nko mu Rwanda cyangwa muri Afurika turacyafite umuco wo kudasabana n'inyamaswa cyane wenda mu bihugu byateye imbere hari nk'aho ujya kubona ukabonana nk'abantu basomana n'imbwa cyangwa se ukanabona ku mafilime bamwe baryamana nazo ntago wenda tuba tumenya ngo wenda biriya bintu bari gukina niko kuri nyiriyo ariko birashoboka ko byabiririyo ariko twebwe amahirwe dufite uwo muco ntago turagera kuri urwo rwego yego kandi n'umuco mwiza yego tugende kuri current situation hari ibyago by'uko hashobora kubaguma mu rugo impunyi zirare ku bantu ndetse na kaminuza imwe yabwiye abanyeshuri tumara icyumweru mwigira mu rugo hano mu gihugu cy'u Rwanda ya be ntago wenda ni muri position yo kuba navuga ngo guma mu rugo izabaho cyane ko dufite ministeri y'ubuzima itureberera ariko iramutse isesenguye ikabona ko naguma mu rugo ari ngombwa mu buryo bwo gusevinga ubuzima bwabo bw'abaturarwanda nayo yabaho nk'urwo rugero rwa kaminuza wenda zo kuba bamwe bigira online ni byiza kubera ko biralimita contact ku guhura kw'abantu icyo ni kimwe none Yesu urakoze cyane umva rero polisi nk'izo ngizo zigomba byiza gutangira gutekerezwaho ku bigo bimwe na bimwe binini bifite abantu benshi cyangwa handi hantu hahurira abantu benshi wenda nicyo kindi n'igitekerezwaho bizaterwa nuko ministeri y'ubuzima izabigenda ibona kese ukuntu zigenda ziyongera cyangwa se ukuntu zigenda zigabanuka yego dutangira ikiganiro tubwiye ko wize ubuvuzi rusange kubera cyo bese mu buvuzi rusange bukora gute butandukane hehe n'ubu ngubu tubona umunsi ku wundi hari ubona muganga akaba zituye umuganga arantera urushinge uyanambaga uyanakora n'ibi tuba tuganira abaturage bari no hasi kugira ngo yes urakoze cyane iyo tuvuze ubuvuzi rusange cyangwa ibyo twita public health mu kinyarwanda birasobanutse ni ukuvuga ngo mu buvuzi rusange twiga ubuzima bwose yego bugizwe n'indwara zandura izitandura izo ndwara zose tugira dute tuzireba noneho ikindi twebwe turabarimo ubuzima kurenza kuba abaganga kuko igice twibandaho cyane ni ugutanga ubujyanama no kwigisha abantu uko bakwirinda indwara cyane twebwe dupeyinga ku rugero ruri hejuru ya 75% mu kurinda abantu kurwara yego none urumva iyo umuntu rero yarenze iyo level akagera none kuri level yo kurwara aba yatangiye noneho gukenera icyo twakwita medical technical skills izo medical technical skills nizo zirazamo kumutera urushinge niba ari urumugabanyiriza niba ari umuti runaka adashobora kunywa kubera ari kuruka niba ari izo zose ni medical technical skills akaza noneho izo hejuru y'izo medical technical skills hakaza ibyo twita specialization uraza gusanga hari umuganga w'umutima hari umuganga w'ijisho hari umuganga w'izuru hari umuganga w'ugutwi
hari umujinekologiste umuganga y'imyanya myibarukiro yego hari no wamagufa buri gace bisobanuye ngo we yageze noneho kuri rwa rwego avuga ngo ndafata ko gace kamwe noneho nindangiza ariko ngiye ngirana so rero zimwe mu mpamvu zatumye ngiye mpitamo zirusange nkomoza ku byo umbwiye icyambere nkiri umwana nakuze nkunda siyanse kandi numvaga mu ntego zanjye cyangwa mu ntumbero zanjye ngomba kuzakora ikintu kizafasha imbaga nyamwinshi yego icyo cyane noneho ndanyije kwiga amasiyanse nkuko nayo niza amasiyanse muri secondaire nararebye ndavuga nti se ni gute noneho nshobora gukomeza iyo siyanse ndavuga nti rero ko numvaga kariyeri yanjye n'ubundi nkunze kariyeri medicale niko gucuzinga ndavuga nti nkwiye kwiga ubuvuzi rusange kugira noneho nzagira umumaro imbaga nyamwinshi cyangwa se abantu benshi muri rusange ibyo rero biramfasha cyane kubera ko buri ndwara iyo ari yo yose nyifiteho amakuru ibi yandura n'itandura n'inshyashya mbasha guhita nyiyapfudetinga kubera ko nubwo twiga ubwo buvuzi rusange ariko tugiramo ibice bitandukanye byose bikubiye mu buvuzi na modire zacu zose zisa nk'iz'abaganga ariko by'umwihariko twebwe tugiramo n'igice cya epidemiyoloji kijyanye no guhangana n'ibyorezo ari rero ibyo numvaga ari umwihariko cyane ko nzajya mbasha kugira gute kuba nasavinga ubuzima bw'abantu benshi binyuze mu nama cyangwa binyuze muri contribution skills mfite ya skills mfite nkaba nazitanga abantu bakaba babasha kugira gute kugira ubuzima bwiza so byamereye ki motivation rero aya nabyo bituma uyu munsi ari byo mbamo cyangwa mbarizwamo urakoze cyane kubera icyo umuntu arwara kubera icyo umuntu arwara ni ikibazo cyiza cyane umuntu arwara kubera impamvu eshatu impamvu ya mbere ni uko yabaye contact n'icyamuteye indwara yarwaye ku ndwara zandura uko nizo mpereyeho yego impamvu iyo niyo mpamvu ya mbere ubwo ndatanga nk'urugero ni urugero urahuri muzima sibyo se nibyo nta malaria urwaye mu magingo yawe kumurikije kandi kukubona yego ariko nuramukubaye contact niyo na plasmodium ya malaria yego ni urugero kukagoroba umubura kurumye automatically rahita urwara kubera ko iyo plasmodium irahita yinjira mu mubiri wawe kuko wabaye contact n'igitera iki iyo ndwara sibyo nibyo aho ni ku ndwara zandura kuko wabaye konta wahuye n'igitera iki iyo ndwara iyo ni impamvu ya mbere impamvu ya kabiri ituma umuntu arwara ni immunity y'umubiri w'umuntu immunity ubudahangarwa nwanga ubudahangarwa bw'umubiri w'umuntu nabwo bushobora kuba impamvu iyo buri hasi cyangwa bufite imbaraga nkeya ni ubwo buhinduka impamvu yatuma umuntu arwara kubera ko buri kantu kose kamugezeho cyangwa se gaturutse inyuma ko twita pathogene kinjiye mu mubiri we kahita kawugiraho ubushobozi bimeze nk'uko wajya kwinjira mu gihugu kitagira ingabo kitagira igisirikare cyangwa bikunda biroroshye ku cya gihugu urakisanzura n'umubiri rero ibyo bintu urabigira iyo ako kantu se kinjiye mu mubiri ufite ubudahangarwa buri hejuru karapfa kakaba umwanda kaba ibitunga umubiri bigenda bicyane rwose ntago kaba kaba umwanda cyangwa ariko byose birashoboka kubera ko immunity akamaro ka immunity y'umubiri wacu cyangwa ubudahangarwa bw'umubiri wacu bigize n'abasirikare b'umubiri icyo bashinzwe ni uguhora barwanya ikintu cyose kinjiye mu mubiri w'umuntu cya kintu cyose kinjiye mu mubiri w'umuntu rero gisanga abasirikare b'umubiri bari tayari kukirwanya bamara kukirwanya abakirwanya bakarwanya bakagatsinda kagahita gahinduka akantu gashobora gutunga umubiri bisanzwe cyangwa kagahinduka muri za virusi umubiri ushobora gutunga zidafite icyo zitwaye n'icyo zishe ibyo bibaho cyane ari nabwo burya kenshi abantu bajya bibaza ngo wenda ngo nk'indwara ngo ni gute ishobora gukira ngo bavuga ko nta muti nta n'urukingo ifite birahura cyane kubera ko urumva cyagiye habaho kuzamura gukora ibyo twita mass immunization muri cya kintu bwa butabazi tuvuga ngo rero ya immunization ibaye ihaye itsinda ka kantu kageze gute katatse wa mubiri twarwana nayo gute kugira ngo ntiturware biturutse kuko dufite ubudangara bw'umubiri bwacu ubukeye uburyo twarwana nabwo bwa mbere buriya nabyita reka nkoreshe nda nk'urugero nka terime nakwita nko ari nko gufumbira umubiri wacu kuwufumbira nabibara nko kubaka bishingiye cyane cyane ku mirire yego buriya imirire ni igice kinini cyane kiyoboye ubuzima bw'abantu kubera yuko uko turya niko tuba sibyo ni ukuvuga ngo imirire rero ibaye mibi bishobora guhinduka ikibazo cyatuma umubiri w'umuntu nawe wangirika
imirire rero ibaye myiza iminiti y'umubiri w'umuntu irazamuka imirire myiza ahubwo niyo usanga abantu benshi badafiteho amakuru kenshi ugasanga bamwe barayigereranya no kuba ufite amafaranga akavuga ngo kurya neza nibyo abakire hoya kurya neza burya ni siyanse no kugira amakuru ese ibiryo byiza ni ibigizwe n'iki ndyo nziza ni igizwe n'iki abenshi tubonye amafaranga ariko tutangira kurya nabahubwo iya cyane kuko buri ya malnutrition cyangwa imirire mibi irimo ibice bibiri hari igice cy'ambere kimirire mibi ishingiye kuba wabuze ibyurya hakaba n'igice nanone kimirire mibi ishingiye kuba ibyurya byabaye byinshi mu mubiri ukarya iby'umubiri udakeneye ukarya iby'umubiri udakeneye icyo rero nacyo ni igice kimirire mibi ariko urumva abo bantu bose ikintu kibatandukanya nubwo bumenyi bwo kumenya ngo ese indyo yuzuye cyangwa indyo nkeneye ni iyi nabyo buriya ni ikindi kintu abantu benshi batajya bamenya cyane yego aho mutanga ubujyanama aho dutanga ubujyanama tugatanga nibyo twakwita health education cyangwa se impuguro guhugura abantu bakamenya ngo twarya gutya ifunguro ryagakwiye kuba rigizwe n'ibi nagakwiye kuba ndya gutya kubera nduyu cyangwa kubera nkora ibi nagakwiye kuba ndya indyo imeze gutya ibyo bintu byose umuntu akabimenya yego all right kuri ku ndwara zitandura cyangwa wari gikomeza kuri iyo ya immune system ya ushingiye ku mirire yego wari gikomeza cyangwa rusoje ya niyo navugagaho iyo immunization iyo immunization cyangwa kukuzamura immunity ibyo ni uburyo buri natirere busanzwe umuntu wese yabasha gukora ubundi buryo rero bwa kabiri bubaho ni uburi scientifique bukorwa n'icyo twita immunization ariko ishingiye kuki ku nkingo vaccination ngire ngo kuri yawavukaga ukamara amezi runaka bakajya kugukingiza iriya ni immunization baguha urakoze cyane wakugiye zirankingo zose ukazirangiza n'ubu rero na ziriya na biriya byorezo byagendaga biza akazi inkingo za COVID-19 uburyo bwo gukora immunization mu buryo burambye aribyo twita mass immunization icyo gihe none urumva wa muntu wariye neza akaba na vaccine afite immunity imeze neza follow up rero zinda zajya komeza zikorera kuri kwa kurya neza kwa buri munsi bizagena ya minsi yo kubaho urakoze cyane satisfied kabisa thank you ibingibi warutubwiyeho ngo hari ibiterwa na background warazitandura ibindi bigiye bitandukanye haravuga ko hari groupe sange zibasirwa n'indwara cyane bigenda bite kuri izo groupe sange nimbawe naye nizihari watunyuriramo byo byakwirindwa gute ku ndwara zitandura gutora kuri background kuri genetic ngo tunasoreze no kuba twitutigitaho mu bijyanye n'imirire dufata n'imirire itandukanye yego yego na mpereye ku cya groupe sange buriya groupe sange zo nta amahirwe ziplayinga mu kuba zifite amahirwe menshi yo kuba zitakwandura ni make cyane ni nayo mpamvu uyu muntu atayashyiramo imbaraga nyinshi cyane kuyigisha abantu cyane cyane nka siyansi ikunda kugaragaza ko nk'abantu bafite groupe sange ya O aribo bakunze kuba bafite amahirwe menshi yo kugira iminiti iri hejuru cyane ariko ntabwo groupe sange iyo twayibandaho cyane ahubwo twareba kuri ibyo uvuga bya background ese umuntu yakwirinda gute cyangwa se ni icyo umuntu yakora kugira ngo yirinde duhereye kuri background cyangwa niyo lifestyle nk'uko ubivuga iyo tuvuze background tuba tuvuze uko umuntu yabayeho tuvuge urugero aho wavukiye abakubyaye n'abakureze icyo kintu byo bintu bikubiye muri background iyo childhood yawe muri uko gukura kwawe rero uzagera ubwo uba umuntu uri adulte akenshi imico izabikuranga izabijya gusa na hahantu wabaye kuko buri ya environment tubamo rimwe na rimwe igira n'uruhare rukomeye cyane mu kutugira abo tubabo si byo se hari igice ushobora kugeramo ugasanga abantu wenda boga rimwe mu kwezi cyangwa kabiri mu mwaka si byo biriya bintu biba bijyana n'iramiriye babamo biriya nabyo muri siyanse ni ikibazo ikindi gice ukagerayo ugasanga wenda birirwa binywera kamanyinya cyangwa twasuruduhire hari umusaza umwesha ibinini urwagwa urakoze cyane amazi barayoga mwana wa urakoze cyane so iriya nayo ni background rero mu buryo bwiza bwo kuba habaho guhindura cyane cyane buriya bishingiye ku empoweringa awareness y'abantu ariko twebwe twaturi kubigeraho kubera ko dufite politike nziza ishyira imbaraga cyane mu burezi buriya iyo umuntu yaciye mu ishuri hari amakuru menshi amenya hari n'imitekerereze agira itandukanye n'iyo aha hantu yarari kubera ko ahura n'abantu benshi bamucalenjinga ikindi akagira n'ukuri amenya ku bijyanye n'iki
na reality y'ukuri kwagakwiye kuba kuriho police ya mbere rumva twebwe turayifite hariho education for all aniramuka ibaye implemented 100% abantu bose bakaba baraciye mu ishuri icyo kibazo kizaba cyarandutse kubera ko ngire ngo we namwajyaga mubibona hatangira police zimwe na zimwe nko kwambara inkweto ku baturage uturima tw'igikoni kunywa amazi atetse harimo naho hazagamo enforcement iri hayi cyane ugasanga umuturage rwose arumva bamurenganyije kuba ari kumutoza kwambara inkweto kuba ari kumutoza gutunga karima k'igikoni ariko iyo afite ubumenyi ari open aramenya ngo akarima k'igikoni kazamarira iki agahita abona ko azagakuramo imboga bitamuhenze binoroshye bikamufasha ya mirire myiza twavugaga akamenya kwambara inkweto bizamfasha iki agahita abona yuko bizamufasha kuzamura yasukuye urumva niba ya umaze gukaraba uko wakaraba kose ugacyaba nangiza ukagenda n'imirege nubundi burya gukaraba nta kintu byakumariye kuko nubundi urongera uyanduze mu minota mike amazi atetse akamenya urumva icyambere gishingiye kuri health education twavugaga abantu bakabanza bakagira ubwo bumenyi rero iyo bamaze kugira ubwo bumenyi hazamo training gutraininga abantu bakagira iki ayo makuru hakazaho nanone na police zishobora gukumira abantu kwijandika mu bintu byinshi byabatera ibyago byinshi byo kurwara urugero na police turazifite dufite police ya Tumweres yego ah ni police nziza yo kugakangurira abantu kugabanya kunywa ibisindisha no kwirinda kugira gute kubinywa tuyihoreraho na police y'u Rwanda yagera y'amahoro irinde ku gutwara wanyoye kukurumva icyo gihe nabyo birateza ibyago ama accident ariko Tumweres nayo irazifasha abantu urasanga abantu bibera mu gacupa cyane cyane nk'urubyiruko urumva umuntu w'urubyiruko niba ashobora guhera mu gitondo yinywera agacupa akageza nimugoroba izuba rikamurengeraho umunsi ugakufata n'undi ukarangira kugira ngo rwose azagirire umumaro umuryango we cyangwa se naba wigira ugire n'igihugu biba bigoye ya ikina none ari gufasha kwangiza umubiri we buriya mu muraruko cyangwa mu biyobyabwenge usanga kenshi cyane cyane mu bintu bijyanye n'iminywere buriya byo njya mbitekerezaho kenshi cyane ariko rimwe na rimwe ari n'iyo usanga hari ibinyobwa abantu bakunda kunywa ariko nta n'ikintu bimariye umubiri nk'uburi kunywa ku mazi aho nta kibazo amazi ni meza ariko noneho niba uhura n'umuntu anywa gatabi burya itabi nta kintu nta science ndabona igaragaza vitamine ziba mu itabi product iba mu itabi ni imwe gusa niyo bita nicotine iriya nicotine ni toxic n'uburozi urumva rero ibyo nabyo biraza muri lifestyle uko umuntu abayeho umuntu ukunda kunywa ayo matabi ari kwangiza ubuzima bwe burya mu buryo atazi uko kunywa ibyo byabwenge birimo izo nzoga akabinywa kenshi atubahije Tumweres burya bikunze abantu ntago twese twagakwiye kuba tunywa inzoga ariko kubera ko amahitamo yacu aratandukanye na science yarabiteganyije burya hari arukora umuntu abatemereye kurenza ari nayo mpamvu iyo bibaye exe biba bibi ibyo bintu rero nabyo biraza bikagenda byungikanye ukasanga bifitanye isano n'iki n'ubwo buryo bw'imibereho ibyo rero nabyo habayeho ubwo bukangurambaga abantu bakabimenya kuko hari n'ikintu ushobora gusanga abantu bari gukunda gukora ariko bakagikunda kugikora rimwe na rimwe batazi ingaruka kibafiteho bagikoreraga mu kigare cyangwa bishingiye kuri ya background background buri bamwe ibintu byinshi n'urugero ubu hari umuroro modu ufite nubwo uri umunyamakuru kuri TV ariko mbere yuko uba umunyamakuru hari umuntu wakubera role modu uravuga uti nzakora itangazamakuru nk'uyu muntu buriya n'ijwi ryawe ry'umwimere ushobora gusanga ijwi uvuga muri media ritandukanye n'ijwi ushobora kugira n'abantu mu kiganiro no mu mikurire rero ushobora gusanga ya background hari umuntu yigiraho kubaho yabona akunda gufata najyaga mbona wenda kera tukiri nk'abantu bajeni gato cyane tugikura ukavuga uti ningira imyaka 10 n'ingahe wana wajya gusanga nk'abasore bambara amakoboyi bagatebeza bagahita bashyira nk'udusigara ahantu yabahagaze nk'ana gahita gereka akaguru ku kandi agashyira agasigara none ukavuga uti burana nanjye ningira iriya myaka nshobora kuzabikora kuriya imwe na rimwe ugasanga hari abantu baba inspire kubera ubu muntu babonye rero ugasanga biriya bintu byose biba bigenda bishobora kugenda bishingirwa muri ubwo buryo bwa health education uburyo bwo gutraininga abantu no guhindura intekerezo z'abantu bigiye bica mu buryo bw'ukangurambaga bikozwe n'abantu b'inzobere muri ubwo buryo bw'imibereho yego right tubiye kuri kimwe cya ya iminite hari proteine ntago ari nziza nyinshi ntago ari nziza ku buzima bwa muntu na sina proteine gusa ni ikintu cyose sex ntago ari cyiza yego hari umuntu wakuze ataboni yo proteine yego yamara kugafata terekano no ndye yanyama reka ndye yamagi tere y'icyarimwe n'ibindi bigiye bitandukanye kandi mutubwira kugira igirimwe ku munsi ati
uwo nguwo ugomba kuyamanaginga nuwa ndiyo biri akiri muto ariko ngewe reka ninge nibyo ntariye mu bwana bwanje ndimwafekitaho gute ibyo bintu ah urumva wa muntu wakuze buriye hari cyo turiye dukuze eh turiye dukuze umuntu ashobora kuvukira muri family ikene wenda imwe yaburara imwe yumva igi akumva ni nk'inzozi cyangwa yumva amata kumva ni nk'inzozi n'inyama ibyo ni ibintu biri common ku bantu benshi bamwe na bamwe ariko noneho yamaze gukura akabona bwa bushobozi buriya muri mu buryo buri psychotherapy aba psychologiste bura barabiziho cyane buriya mu gice cya santé mentale cyangwa se bya mental health habamo buriya ibice hari harabumva habamo ibyo twita mental illness hakabamo nibyo twita mental disorders yego mental disorders bimeze nk'ihungabana umuntu ashobora kubana naryo ayakomoye ku kintu urumuntu n'urugero ushobora kuvukira muri iyo famiye ubura ibiryo ugakurana ihungabana ry'inzara rimwe na rimwe rero ahungabana hari n'igihe umuntu narigumana ndagushira byo ndabizi ushobora wenda tugire ngo nkamwe mu bamwitangaza makuru mubona byinshi ukajya muri hoteli cyangwa ukajya nko mu bukwe ukabona umuntu aparitse imodoka nziza atagurisha ngo agure isahani ihwanye n'ibintu ari kurwanira inyama ku mubuka ukabona ari gwafasha igisahane aragiye arapacyari no kugenda cunga ko nta muntu uhagaze inyama ku nyama ngo arebe ko indi yahesha mu masho ngo iriya mu rwego rw'ubuzima ni ya disordamento yagize iri rated inanitation noneho urumva icyo gihe ubwo nicyo ni igice kimwe ariko hari uburyo nanone umuntu ashobora kuba kubona amafaranga agize amahirwe akabona ayo mafaranga ariko akagira n'ubumenyi ku buzima biramufasha cyane burya ntago bimuridinga kuba yavuga ngo wenda nakuze ntabona amagingo ariko ubwo nabonye amafaranga reka njye ndya gatureyi kose ubwo nabonye amafaranga ngo reka njye ndya gahene kose bira rero ni ukwiyangiza yego bira rero umuntu wahuye n'icyo kibazo akeshi nayo mpamvu usanga benshi muri iyo myaka cyangwa iyo abantu bafite amateka ameze gutyo muri iyo mirire ni abenshi muri bo babana n'izi ndwara zitandura nani communicable diseases usanga bafite diabetes za hypertension amagute n'izindi ndwara zigiye zishamikiye kuki kuri iyo mibereho ishingiye kuba bagize ayo maova y'amaprotein cyangwa se ibyo byabaye byinshi mu biru udakeneye yego dufite abaturage bumva sport ari yabahazi kuburyo niyo muhuye irimo muri mu gacloset arimo arakaragifirite zigenewe bande sport ni bande zitagenewe kuba mva kimisagara nkajya ikanombe n'amaguru nkanagaruka iyo ni sport yamfasha gutuma ku cyumuntu ajya muri car free day oya mpereye kuri icyo uvuze ngo hari abaturage babona sport nka cyangwa bakabona abayikora nk'abantu bari mu mikino y'umurengwe nk'uko bivuga oya bariya ni ya myumvire niyamyumvire idakwiye kubera ko sport ni ubuzima nayo ni ubuzima burya ni nkuko bavuga ngo amazi ni ubuzima burya uruhare rw'amazi n'uruhare rwa sport bijya kuyingayingana burya rero iyo ufashe icyo kintu ukavuga ngo ni cyabariya wowe uvuga gutya aho buba wiyambuye ubuzima sibyo se ni ibintu byoroshye cyane n'uwangura umuturage uvuga ngo iki kintu ngo si cyanjye ka Friday si yanjye ahubwo wariyambura ubuzima kubera ko sport ubushakashatsi bugaragaza yuko bumwe mu buryo bwo gufasha umubiri gutakaza ibyo udakeneye sport ibamo kubera ko iyo ukoze sport ngire ngo niba ujya ukora sport uzajye ukora sport nuva muri sport cyagihe utaroga nawe ubwawe uzajya wumva wabaye jene kuko yo udere ufite uri wumva itameze neza aha urakoze cyane kenshi nuna testinga na biriya bintu birasharira bimwe ni ibisukari ibindi uraha n'umwanda rero gukora biriya bintu gukora sport no gukora netoyage ku mubiri umubiri wawe ukawufasha gutakaza ibyo udakeneye ikindi cya kabiri ifasha umubiri imenteninga physical fitness hari ukuntu umuntu agenda kumva arahorana umunaniro arahorana amavunane ni uko umubiri wawe wawutoje kuba umunebwe niyo mpamvu ushobora kwicara ahantu tugatangira ikiganiro nk'uko ugahita usinzira kuri kamera ni ukuvuga ngo umubiri wawe n'ubundi wabaye umunebwe ariko iyo ukoze siporo umubiri wawe uba active ikindi nanone biruhura umubiri buriya kuruhuka k'umubiri cyane urabona nka nko muri ino minsi
hariho pressure economic abantu benshi bafite za stress baza gusanga ari indwara nyinshi zishingiye kuri stress bira rero sport ikoze sport uruhuka mu mutwe ikindi ukagira n'umwanya mwiza wo kwitekerezaho kuko nta kindi kintu kiba kiri kukuderanja sport rero ni nziza bibaye byiza buri muntu wese yagakwiye gukora sport nibuze inshuro zitari munsi y'eshatu mu cyumweru agakora sport iri hagati y'iminota 30 n'isaha kudafite umwanya uhagije iminota 30 ayikoze buri munsi it's better ufite umwanya nibuze ageje ku isaha ni byiza ako nibuze ntabura amasaha 3 mu cyumweru yabashe gufasha umubiri sport rero ni ya buri wese ku muntu wese mukuru tuhereye kuri ya myaka y'ubukuru ariko wenda sport zabo zishobora kuba zitandukanye kuko urumva ari sport ziba zigeze zirimo ibice hari sport ziri specialty zikorwa n'abantu mu buryo bw'abaga kinyamwuga ariko hakabana sport none zo gufasha abantu kugira ubuzima bwiza ari mizo za sport rusange harimo ayo majimu aya buri muntu wese ashobora kugenda akora sport bijyanye n'iki na statu y'ubumiri wiwe hako nanone nko ku myaka cyangwa abantu bitewe n'uburwayi bafite high sport baba bagenewe burana byo science irabiteganya ayo nayo namakuru ashobora guhabwa na muganga cyangwa se kugana ikigo gitanga serivisi z'ubuzima akaba bamuhubwo bujyanama yego urakoze cyane kugenda by'agahato turabyita tubitora byita sport nicyo nasorejeho cyane uko kugenda by'agahato ushatse kuvuga iki nkava kimisagara nkagiye i Kanombe ntatige mfite nkanagaruka kubera ko nagiye ntatige oya aho ngaho ntago biba ari agahato kubera ko iyo twongeyeho agahato hari umuntu uri kuguhata kujyayo ariko kwiruka zita sport z'agahato ntago ari z'agahato ntago ari z'agahato bazi kwishugurika n'ubukene hanini ugenda nta mafaranga utaje ugiye mu kazi oya bira ntago ari bibi ubikoze ukabishobora kubera ko buriya umubiri wacu ufite uburyo uremye iyo unaniwe byanga bikunda ukagera kuri rwa rwego utabasha kurenza aho hantu burya wanicara ariko niba ugera Kanombe n'amaguru kongera ukavayo ugataha ukagera mu rugo kumva umeze neza ntabwo ira sport ari yagahato na uwishoboye ukajya ubikora kenshi nabyo ni byiza mu gihe ubishoboye ariko none igihe kizagera ukajya wumva utakibishoboye ukabireka nabyo ni sawa yego alright watubwiye ko wize ubuvuzi rusange ndetse uri n'umuyobozi wa Healthcare Rwanda Clinic ho mutanga serivisi zimeze gutemise mba interested ngewe cyane kuko nsanze nkora makosa nkora makosa y'imirire cyane yego ko ni wabo ni wabazaga ati ko ntariye nyiri mutoya wabikora ubu ngubu kandi bitangiye kugera ingaruka ndatangiye kuza hari n'abagenzi banje barahanga mutanga serivisi zimeze gute muri Healthcare Rwanda yes dutanga serivisi z'ubuzima ubwo mbere na mbere ziyobowe n'icyo gice cya mbere cy'ubujyanama na health education cyangwa kwigisha abantu ibyo bintu byose twavuzeho bitewe na kesi ya buri muntu kubera ko tuganwa n'abantu benshi cyane cyane bano babana n'izi ndwara zitandura abarwayi ba diabete abarwayi ba hypertension abarwayi b'amagute abarwayi ba kanseri nabo baraza kuko buri kanseri nayo ibarwa mu ndwara zitandura ariko hari uburyo umuntu yakumira ibyago byinshi byo kuyirwara haye n'uburyo nanone umuntu yakwitwaramo mu gihe ayirwaye yego ibyo byose nabyo buriya biba biteganyijwe izo serivisi rero nazo turazitanga noneho tukongera tukagira n'igice nanone cya immunization yego immunization ariko idashingiye kuri vaccine nkuko twabivuze ahubwo ishingiye kuri ya mibereho y'ubuzima aho dukoresha noneho icyo twita food supplement like medicine food supplement like medicine akenshi hano muri Afrika cyane cyane hano mu Rwanda n'uburyo buje navuga ko butaramenyekana cyane ariko bumaze kumenyekana ko bumaze gufata indi ntera impamvu nyine bwitwa gutyo nuko bukubiyemo noneho hari ibyo twebwe turya muri ibi biryo nk'uko twavugaga rya ndyo yacu ya buri munsi ako hari content tutabasha kugeraho bitewe n'impamvu impamvu za mbere ya mbere zo content harije tutazibona biturutse ku buryo muri financial ubushobozi indi ya kabiri ha impamvu tutazibona biturutse kuba za content aho ziturutse twicyo kintu ntago tugifite ariko noneho hakabaho biraho bigo byateye imbere bikubaka inganda zikora izo supplement zigakorwa ziteguwe muri za content mu buryo buri specific ku buryo hari icyo umubiri wawe ukeneye ushobora kuba wagifusanga muri iyo content icyo gihe rero bifasha abantu benshi kuba bakira abandi bakaba barushaho kuba bakwirinda iki indwara ntago wenda icyo gihe biba bibarwa nkaho ari nk'umuti mu buryo buri direct ariko
ha ibajya bura abanyarwanda baravuze ngo kwirinda biruta kwivuza kubera ko bura kenshi kwirinda most of time buri mu nyungu yuri kwirinda kubera ko wirinda ufite ubuzima bwiza kandi nanone rimwe nari mugasanga nubwo wakwirinda biguhenze hako na usevinze ubuzima buhenze kurenza iki cyakindi ako kwivuza wivuza urwaye ubabaye rimwe nari mutanakora utanagenda cyane kuri na expose kuba uri high risk yo kuba anapfa cyo gihe rero twebwe aho ngaho twibanda kuri yo kuri zo poeza mbere zishingiye kuri yo immunization nibwo bujyanama ndetse no gufasha nabandi bagiye bafite ibibazo bizwi urugero bafite ibibazo byihungabana ry'imisemburo imisemburo nayo hari impamvu imisemburo ishobora guhungabana ikaba mikeya cyangwa ikabura abandi bafite ibibyimba muri nyababyeyi abandi bafite ibibazo bishingiye kubura urubyaro hari impamvu zishobora gutuma umuntu abura urubyaro mu buryo bwa siyanse abandi bafite uburwayi bwa diabete nkuko twigize kubivuga za hypertension ayo magute n'imitsi zirandwara zose zirimo izi cyane cyane zitandura akenshi iyo service turayifite mu buryo bwagutse kandi bwizewe aho ufite ikibazo cyari cyo cyose gishingiye kuri izo adukuraho iki iyo service tubikora rero mu rwego rumeze rute yego kenshi tubikora mu rwego bra tubyita nka complementary medicine no ni nka ni nko kuzuzanya n'ubuvuzi usanzwe mu kuvuga ngo icyo gihe nubundi hari kutugana ntago bivuze ngo ufite icyo kibazo wese ngo ritwari twebwe ahitaza abareba ashobora kubanza guhera ku bigo ndera buzima ku mahopitali ashobora no kunaza yemwe ari no gufashwa n'ibyo bigo natwe tukunganirana kuko buriya igisate cy'ubuzima gisaba kunganirana nta muntu ubaho uvuge ngo ninjure ya boyo kuba natanga ubuzima ahubwo kuzuzanya n'ubufatanye na sekiteri zose burana ibyo twebwe du prefera cyane wakoze cyane hari ingora twita izidakira ziba izidakira zagize ku ruhe rwego nk'izo diabete yego aravuga ko ari indwara idakira rwose umuntu akaba nayo kinini cyane afata ibimugabanyiriza gusa amasukari yagaba cyabi bizamura amasukari bitewe ni yafite yariyo hari izo z'imitima indwara y'umutima hari izo za hypertension ko tubikomojemo ho ni ryari zitwa izidakira kuko numvishe muri service mwe mu gitanga kandi tuzi ko indwara zidakira okay kenshi kuvuga ngo indwara idakira ntabwo biri confirmed wenda ngo uhite confirm ngo indwara ntikira 100% kobera ko ahubwo ikiba niki buriya imiterere y'izi ndwara zitandura iragoye impamvu igoye uburyo bwayo bwo kugira ngo umuntu amenye ko ayirwaye kubera ko ari uburyo bugenda gake bunigaragaza gake bituma n'abantu batangira batangira kuzivuza bageze kuri stage igoye cyane kubera iki ndatanga nk'urugero uriya umurwayi wa diabete kugira ngo ajye kumenya ko arwaye diabete inshuro nyinshi hari n'igihe usanga wabimenya yimaranye imyaka itanu urumva icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ya zino ndwara zigira ibyo twita multifactors risk ntabwo igira akantu kamwe kayitera ngo ube wavuga ngo naka kantu kayimeye ibyo bintu rero uko ari bibiri ubwa ikiyitera n'uburyo yo yigaragaza nibyo bikubiyemo ikintu kizagena niba uyu muntu ashobora kuba yayikira cyangwa se atayikira nabyo biragena ko aragera kuri stage iri haye n'urugero wenda ngiye kuguha wafashe kuri diabete reka nange ariyo ngusubizaho kuri diabete hari abantu bajya kuri stage ya mbere yagira nko kwa muganga ukumva baramubwiye ngo isukari yawe iri hejuru bakumva uko bamuhaye inama z'uburyo yayigabanya akazagira igihe akaba ati nasubiye muri contrain sanga ndi muzima yego sujye ubabona ingero nyinshi se uranabumva urumva umuntu yakijijwe no kugira ayo makuru ahabwa n'amakuru ahuye na science medicale kuko ya science iragenda iba applicable wa muntu arakira undi araje nawe ari kuri stage yisumbuye wa wundi noneho yarangije kugira complications za diabetes ariko ashobora gufata ibinini bigenda bibalansinga ya sukari kuko buriya impamvu diabetes umuntu arwara diabetes nuko haba habayeho gutakaza umusemburo wa insulin noneho ya sukari yo mu maraso igatangira kubura ikintu kiringaniza kuko amaruka insulin mu maraso ni ukuringaniza isukari mu maraso icyo gihe biriya bintu rero byose buriya bibera muri pancreas pancreas rero irabanza ikagira disorder yamara kugira disorder biturutse kuri ya masukari yazamutse cyane igatakaza bwa bushobozi bwo guproducinga za insulin za insulin rero iyo zimaze kuba nkeya mu mubiri
icyo gihe wa muntu atangira ku developa ibimenyetso bya diabete. Yego. Ah ya stage rero ya kabiri kuri wa wundi araje isatangirira nko ku binini. Uriya nawe harushobora kugenda akabifata kubariza ni inama igihe kikazagera akazajya ku ba specialist ba mu consulta bagasanga isukari yabaye normal. Bakagira andi ma tips bashobora gukoresha igihe runaka bya binini bakabihagarika. Abona buryo bumva. Uwo ntiyakize se? Yego. Ubwo tumaze kubona bangahe bakira. Eh, surakoze cyane. Undi nanone akazarindira ariko bikazagera kuri ya sukari noneho we abimenya yabaye hahe. Aho ibinini ntacyo biri bukore, ni inama ntacyo ziri bukore, ahubwo ikintu akeneye ni emergency service cyangwa support yo guterwa insuline. Kuko insuline ziri na tirerewe mu mubiri zamushizemo. Yego. Ahubwo akeneye ziri artificial aratibwa. Agahabwa insuline akagenda akaziterwa cyangwa akagenda azitera akabimwigisha. Onona bo hari ikintu kijya gishobora kubabaho. Agatangira kuri insuline akazakurwa kuri insuline akajya kubi ku binini. Ngire ngo urabibona. Ni stage zagira nyuma. Noro urumva icyo gihe ari kuva kuri level iri hashya yageze muri midi. Kuzageza ubwo azaza muri ro uzava muri nuza ya level ya nyuma. Nabwo biranashoboka ko ashobora kuridinga kongera kabari kavari. Wow. So urumva rero niba tubonye izo faze urumva icyo gihe akava kuri insuline akajya ku binini. Ku binini nabwo bakazakomeza bakamuha medical advice ukazabona noneho agiye kuri regime icyo twakwita nka regime. Noneho bikazamuridinga gutangira kubaho afite isukari normal. Rero urumva icyo gihe niba abo bantu bamaze kubonekamo ko hari abakira ntabwo ibyo bintu byitwa ko icyo kintu kireta kiba confirmed ngo indwara ntikira. Kuko tuvuze ngo ku maladie chronique ni ya ndwara umuntu wese azaba yanduye akahita cyangwa yayirwaye agahita yiheba kumva ko atazigira nayikira. Ariko hari amahirwe menshi abagihari yuko izo ndwara umuntu yazikira. Ahubwo biterwa na wa muntu wayirwaye. Ese yabimenye ryari yitwaye gute mu gihe yamenye ko afite icyo kibazo. Nyuma yaho rero nanone tukagendera ku kintu kijyanye n'iki n'imyaka. Yego. Burya hari imyaka ibifite ibyago byinshi byo kuba yakira biyigoye. Burya imyaka kuba buri umubiri ugira faze. Hari ya faze ya multiplication cellulaire aho umuntu abyiruka uturemangingo twiyongera. Hakaba na faze ya division cellulaire aho noneho buri munsi atakaza uturemangingo. Uko bigenda bizamuka rero hari imyaka noneho biba bigera kuri high level. Tuvuge ngo naho ku myaka 60 kuzamura cyangwa 65. Nkuko usanga buri impamvu usanga n'amategeko amwe n'amwe yagena pansi yashingira ku myaka 65 nuko hari ubushobozi umuntu aba atangiye gutakaza mu mitekerereze. Muri ya mitekerereze rero uko atakaza ubwo bushobozi harimo kuba ashobora kuzagira ibyago byinshi byo kwibeshya kugira amazinda cyangwa gufatwa n'amarangamutima akagira ibyo atangira ubuntu kandi bifite ukundi kuntu byagenda. No mu mubiri rero mu buryo buri physiologically nabyo biriya bintu birashoboka ko hari uburyo indwara ishobora kugira amahirwe menshi ku muntu uri mu myaka iri hejuru cyane. Ari naho wenda biyo myaka iri hejuru cyane nibo bikunze kugora ugasanga ashobora gufata imiti by'ubuzima bwe bw'imyaka ashigaje. Nuko nguko biba byubatse. Yego. Ni ikiganiro cyiza cyane kiri muri bimwe byiza ngize kuko bijyanye n'ubuzima kandi dukeneye ubuzima ngo tubeho. Ubisobanuye neza cyane kuri rwa rwego ndamutse nkurekuye udahaye contact abadukurikire kugira ngo abakeneye gusonza mu buryo burambuye bazakuvugishe ntago bangwa neza. Address niba ari ngombwa it's fine ariko contact ni ingenzi cyane kurutaho ku buryo n'umuntu mu rwego akubaza ati komeza ukuntu abantu umva bisobanuye ko musanga mu bica hejuru ngenda yibona gute mu buryo burambuye ko ni ikiganiro cyari wide cyane maza ku bintu byinshi cyane ku buryo umuntu atabitorera rimwe ngabyumvira cyane waba uturwanye. Okay, murakoze cyane contact yo ndayibaha cyane ko turi open ni service tugomba abanyarwanda bose, ni service tugomba abatuye isi bose. Aho waba uri ku isi hose ushobora kutugana, ushobora kutuvugisha kandi twaguha serivisi. Contact rero watwandikira cyangwa se waduhamagara kuri 078-308-632. 078-308-632. Aho ushobora kutwandikira cyangwa se ukaduhamagara uburyo ubwo ari bwo bose wakoresha twagusubiza. Ariko tukagirana none n'indi y'ikigo ushobora kuba wakwifashisha ugahamagara 078-2845-633. Iyo nayo ishobora kuba wayikoresha wahamagara cyangwa wakwandika aho naho resebusiyo turagusubiza. Mushobora kutugana aho serivisi zacu zirahari. Tutanga serivisi haba mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, aho waba uri hose ku isi turagufasha mu buryo buri scientifico kandi dukoresheje ikoranabuhanga serivisi kakugeraho kandi
ikakubera nziza murakoze cyane right mubagane mubone ubujyanama bw'ubuzima amagara araseseka ntaga yorwa nibutsa nawe ku kiganiro za Fridy TV Rwanda ko ari ikiganiro cyatewe inkunga na Sana Energy Drink ni Sana Energy Drink wabona muri alimentation boutique n'andi yatandukanye ni energy drink yongera imbaraga mu mubiri w'umuntu wifuza kurangura amagara kuri nimero ya telefone ngendanwa ya 0722231344 ngushimira cyane ku mwanya wawe kwitabira ubutumire bwacu uyu munsi ukatuganirira ku bijyanye n'ubuzima ndifuza neza yuko mu gihe twabona hari ibindi wadufashamo nk'abanyarwanda muri rusange n'abavuga mu kinyarwanda wazongera ukatwemerera ukaduha umwanya ukatuganiririza ibyo wize ukabidusangiza nayo kosha mu kurokora ubuzima bwa benshi dore ko ari ne purpose wabigiye ufite muri rusange murakoze cyane kandi natwe twishimiye ubutumire bwanyu muradushimiye ariko natwe reka tubashimire kuko hari ibyo dutanze ariko namwe mwagize contribution nini cyane kuko abadukurikiye ndetse n'abazakomeza kudukurikira ntekereza ko bizabaryohera kandi nyuma yo kubaryohera niba byubahiriza bizabagirira umumaro urumva iyo ni contribution mwageneye abanyarwanda rero kandi twishimiye imikoranire nimwongera kuduha ubutumire ntago tuzanga rwose nkuko nubwo uyu munsi twabitabiriye murakoze murakarama imana barinde mubarinde kuri twese cyaho ku mafaranga 500 gusa wabona Sana Energy Drink cyangwa se Sana Jinja ibi si byo kunywa gusa ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima soma kuri Sana Jinja ndetse na Sana Energy Drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu Greenware Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi Sana Jinja ndetse na Sana Energy Drink kuko kubiguze birakwinjiza muri tombori guha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye aho igihembo nyamukuru ari moto wifuza kurangura Sana Energy Drink ndetse na Sana Jinja hamagara nimero ubona kuri ekara yawe